indubangamiwe na stringi vura mukobwe merine kugira ngo debe naje kwikura kuri akuntu ese ubundi bwo abizi neza ko yarayambaye ndakubwira ngo nibwo neze mvumura ijambo uwo bita ex dira uranye na deveni cyane iyi mico deveni uyu muzi aya mbena kunda bakobwa ariko iyo mico abantu bamuzi bayimuzi ko yakora kuri stringi subgambira ikoze subgambira ayikoze uyu mukobwa afite n'imodoka aritwara abantu tanazi ibyo mitari yavuga ngo ngari gushaka kugira kuri ifoto nk'iki niki uyu mukobwa ashaka kugira amenyekane kubwe gutakumva bite babwira ikintu mutari mwasobanukirwa neza Yes, reka nongere mbasuze ndetse mbifuze kumeza kubwa neza mu mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo turabakire cyangwa se tubahaye ikaze mu biganiro byacu ndetse namwe mujye mushyiraho commentaire mutubwire uko muba mwumvise ikintu cyangwa se mujye mutubwira icyo twakonye cyangwa se mujye munatubwira n'abatumirwa twanatumira kugira ngo bajye babasangiza ibiganiro byabo cyangwa se munabamenye birushijeho cyari cyane ko ari cyo tuba tubereye hano kugira ngo tubaganirize turi mu Rwanda aho tubone kujya dusuza abantu bahari tubone gusuza abantu bari mu mipaka cyangwa se abantu bari mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda tutibagiye n'abantu bari muri diaspora tubabwira ngo turakunda cyane kandi dukunda ibitekerezo bitandukanye imutu ugezaho wange nitwa Muhire Jason turi bahita kuri Urban Breeze ni munyakabanda ubwo ufite services zitandukanye zirimo nka sauna na massage ndetse na steam aho uyu munsi bagufitiye promotion ndetse ukaba ushobora gutanga amafaranga angana n'ibihumbi icumi byonyine ugahabwa ikitwa sauna na steam mu gihe kingana n'ukwezi kose n'andi mafaranga y'umurengera baguciye nomero ya telefone yabo ngendanwa ni 0794 2693 9586 uzabahamagare rwose bafite abakobwa beza bazakwakira ndetse bakagukorera ka massage ugataha stress zose zagabanutse ndi kumwe na producer Mike Mob kavugiye nyimirambo aje kugira ngo tuganirize kuri byinshi byarimo kuvugwa kuri iyi mihanda ndetse akanatubwira nuko ameze umeze stay producer Mike Mob fresh kavukire nyimirambo ramba ramba shume yange razamwe ngwame oya yes ngende cyari akavukira nyamirambo producer number 1 Mike Mob only uyu munsi rero turi ko kangaye muhiye munsi ubwo ni kuwa mbere tuvuye muri weekend yego amakuru mfite ukunangana ibintu nibone birarenze ndashaka kugira ngo abantu dubankurikira ngaha kavukira muri mwese babwire ngo hago ndi big energy. Tazongera kwandika muri comment ubwira ngo big energy. Andikamo ngo ramba kavukira ramba ramba. Muvandimwe wanyare iki wabibonye se? Ariko bitakubuza ko waba na big energy nubundi. Oya ngendara ngende kavukira. Big energy ari kukaburi na ramba. Ngende kavukire. Y'inyamirambo Mike Mob. Sinzivanga mu bintu ngiye ntazi ko biteye. Ramba ramba uri hose kavukire. Aho uri hose mu gihugu niba uri umufana wanjye. Niba uri mu big energy nawe ramba. Wowe nawe uri big energy. Ubwo ndandeka uri big energy reka ngiye mbe kavukire reka ndambe aya kavukira uri hose ndagira nkubwire ngo ramba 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 byandika muri commentaire abarundi banje abatanzania banje abakongomani banje abagande banje murambe rumve bose babwire ngo ramba ramba no tugira pa twanyu mutuzama muri comment diaspora murambe diaspora banje babwire ngo ramba ramba mpita nibutsa n'umuntu wanje wo mu diaspora wambeshye ibintu kanda bizineza yuko nazanga nkana muzibura ama makuru azeza yuko ashobora kunkoreraho ariko sha nuko ku imana aba diaspora nuko ngenda ashaka kugira ngo nubake team y'aba diaspora urumva bajye bamenya makuru ya nyayo nyine ku ruhande ndashaka kubaka kote y'aba diaspora harabajya bama makuru harabajya bama makuru nge banje mfite yego ariko nyine tu hari nabo none ngenda ngiza makuru
amakuru yose avuga kuri diaspora ugomba kuyambwira ingati nyagoreza anga nyuma yaho yose ukabo yakegeta nyuma yaho nagiye kubona nkabona umuntu kuri Twitter yifasha aranditse nyuma yuko bwa horore mwarebonye mwese iri jambo ari wonge ryambabaje cha ari arimo gukatira nuza ngo kingo baragize gute ngo none ngo ne ngo araje ngo agiye kugira nababaye nababaye amagambo ntago ari meza mwa ishobizi nyarwanda nababwiye ngaha ngaha umuntu adagufata ngo akuzime cyase kwangize nikuri ku imana kayibanda nta muntu ajye yijandika sindabona nakoze interview ngewe usibye ko yabaye popular nyina kabazwe ari minsi w'igihugu yahagaryugo nyine Twitter ariko yabaye minsi mwiza nukuri ku imana nitwaye neza ntiyijanditse abanyarwanda muri mu babadiaspora yagiye atenguko n'abahungu erega Egide Fox amakuru nayo buriya ndari nyafite nabo ntagara umwana mubi buriya niko akuntu usanga nyine urumva urukundo rutagenda neza hagati y'abantu nyine abanyamakuru bagatashaho kugira ngo bakuririze ibintu ibaze ko Egide yagiye yifotoreraga nk'ahantu yaje gukora nk'ikiraka agiye gukora nk'ahantu gufotora uziko ni umukameraman urenze uriya naba pitbull arabamanura akabakoresha abakoresha muri studio yararenze mara muri gara arenze muri amerika ararenze shara twubaniga abanjye abavandimwe mwa tuhuza umuvandimwe wanjye sha uri hanze hanga ubu ngo akaba yaragiye nawe ngo arimo arakorera kabirenze jubira uri nawe uri kundeba abakureba Jibril nawe arandeye ubu ngubu nawe yabaye mu diaspora ni umukobwa nawe twicaranye ku ntebe y'ishuri yego bavandimwe bose mbabwira ngo diaspora muri mwese muzamura utudarapo twaramutuye abakongomani abatanzaniya abanya mbese nyine njye nashaka East Africa yose kugira ngo niwe ufite Malawi hariya bora nta mundi muntu wanjye bo muri Maruzi barahari njya mbabona abantu bo muri Mali ndabasuje cyane ramba akavukire urumva Switzerland, Auckland ndabakunda cyane kavukire kuko mbaha makuru atari hivumbi kandi ugasanga Vancouver Kenanzi wanjye shami taramwibuka nawe kuva muri Australia mubwira ngo ndagusuza cyane support mutanga kuri kavukire ntizigere shira ramba ashaka kavukire muhaye muronge nokuri ku Imana uwiteka abahereza imigisha nawe muhire ugira ikintu ugiraho nkandi nawe ujye gukandira akanyenyeri shano kuri kumana mu kintu agukunde n'ikimwe ntago uzi kwijandika ntago uzi gusabiriza nk'abandi bantu reka singe ngo umwana ngenda ntugasabiriza ni ukwisebya ariko nyine kanya akaburanigeze akanyenyeri ni ukuri kumana kavuze uzahana twicara tukiganirira reka nizamukire mu miraha ngaha amakuru mbaza muri wikendi ni menshi sinzi aho ndahera dohera ku gitaramo cyari gihari muri no weekend hari ibitaramo bibiri harazamo icya Silverback cyari cyatumyemo witwa Rema na makuru ndetse n'uwitwa Mugisha Benjamin cyangwa se The Ben gitaramo cyari kirimo ibintu bitangaje cyane aho umuntu yakuruye ngindura cyakoze reka ngubwize ukuri abanyarwanda mujye mundeba mujye mumenya yuko ngiye ndikubabwira ibintu ahangaha mba natoje simba ndavuze induru abantu bari muri timu yanyu niyo mudashobora kubacunga neza ngo mubabwire iminwa bayifunge nzajya mbakuramo amakuru gusa nikozeho ikomereze kashaka vuke ni inshuti zanjye inshuti zande bari tuba turi inshuti tuganirwa ubwo munyine bwo muri inshuti muraziranye nyine harafite abantu muri timu nyine bafite amakuru ese yaka amakuru amwe mavuze ataranyayo ejo bundi ntarege rwo naje ahangaha nkaza nkubwira ukuntu nyuma yaho agatwiko kubita Coach Gaeli nakubwiye ko uyu mugabo atari umugabo mwiza niyo bakubwira ngo ni mwiza imyaka igihumbi ngenda bikubwira neza mpagaze ahangaha ibyo nibone n'amaso yanjye arashaka kugira ngo yewe showbiz yo mu Rwanda yose nibavuga ngo PDD nibavuga ngo Jay-Z ugiye kujya wumva Coach Gaeli mu Rwanda ati gute ndahera he nkubwira ahangaha reba hano ejo ntabwo ari navuye ahangaha nkaza nkubwira ukuntu urumva nyuma yaho babonye yuko umuntu bitayago arimo aragenda ava viral kandi The Ben ari umuntu wakwiye kuri kuba viral bari kugera kuri same standard imwe kuko urumva ni warasubiza Soweto agasubiza indirimbo zose uri kumva zigasohoka hakenewe kugira ngo hazeho n'indi karite urumva icyo kintu indi karite igomba gutuma haza abahanzi bahanganye ari babiri ariko hari umwe mu bahanzi bafite platform ikomeye cyane uwo nguwo wo bita ngo big energy geto yute ngararasa big energy sininya kubivuga
makuru ndo ndatoza ngiye umuntu wese uzuko ari ku mafaranga yange nzajya muvuga hanga nari mu nkizemo urango Philip itejo ndarazaririza ngo telefone yange ngo bayibye ngo 15 ngo barayibye ngo cameraman ahubwo musengera mu breaking news tembebwira ndibintu mutari muzi byabera mu gitaramo cya Shiba umuntu uta Philipita umuntu uta Philipita ndabivuga winde gutyo man yego telefone yagiye kwirizwa ngo iPhone 15 Pro Max ngo yarabuze bayitwariye yo ngo bayibiye muri cya gitaramo kandi amakuru nge mfite na yangaya ukuntu bamuhubanuzaga kuri stage buri nari impari ndo ndabyirira n'amaso yanjye ibintu yakore bwiza arabibonye kuri stage igitaramo ngo cyagenze neza microphone zimuzimana Philipita kugeza ubwo nabo mukura kuri stage yanze kuhava ibyuma sibyo byanze kuvuga ibyuma byanze kuvuka reka nkubaza ubuse ko nuze toxic bitamubayo indese ura mu DJ DJ toxic si wabanje JD si wabanje toxic cyangwa nuza nuza DJ crush ah DJ crush yasanya abana ntaga ndu kuvuga DJ nuza black kuki bitamubayeho ariko sibyuma nyine si bitenguhana bitenguhana ubuse reka nkubaza byarabaye urumva Shiba karongi bibayo ntibyaba. Ariko Shiba nyine na wese subizi ko ibyuma byazimaga. Reka mbwire n'abanyarwanda amenye ibi bintu. Mujya mubona ibintu byabaye kuri yago. Ibitaramo byo ngo bavuga ngo yakuye ibyuma ngo yanga kugira ngo hari abarundi giye bazaga mu Rwanda hanga. Ni murenganya ni ubuswa. Ubuswa. Wazanya abana ko bitigeze bakanda bari fite nakavari mu rabyina aho ngaho. Gaba DJ nyibyo bikabapfana. Kugeza ahubwo Korode shuti yawe muhire tembivuga yarahagurutse agenda hagara impande ya Philipita aramubwira ati ndakwinginze ya mixingaga muhagaze impande anze kugenda taza kumukora bitangaza anga inkuru zigabyuka zandi kandi narabibonye ngewe witwa cameraman wiwe ajye gufotora se muhungu kamera gitwe kiturasi minutes hasa abantu musengera ba cameraman banye yunduru biraje bivuga ubu ngubu baraje mwirukankane ira kamera ndabizi neza n'abashobora kuyishyura usaraga zaye mwishyuza ubwo niko bizagenda Philipita namwagira ira kamera zaye mwishyuza asa mwishyuza rinsi yayo nyine agomba kwimwishyuza kubera yuko ira kamera irangiritse yego kandi ukuri bafite noneho izira kamera je disomera kamera sirahenze izira kamera ntago yaguhereze mite nzamuka mu miriranga nkubwira indu byabaye hari ahantu yego abantu mutigeze mubona bira bintu umwana gikobwa cy'ikiganda cyamukubise jido cya kimukiza hasi mukumushyira hasi kimwe tura kuri wa piriza cya kizimeni yego abantu mwayibonye mwara yibonye uyu muri wa mukobwa yakora wa muhungu ntagare no sa ubwo ngo ndonagenda nsasira sindashaka kukubwira none byabaye mu hari ahantu handi witwa The Ben naho ngo mu cyo gitaramo niko ugiye kubona ubona imiro yaje akuturetse kubeshya neza koko uwe uri guhakana yuko ibintu avuze anga The Ben atari kwirengera gute se ejo bundi mva ngaha abantu mwibutse neza reka nongeye nsubire inyuma anga mbibutse naraje ndababwira ni hano hari brand byirangaza abahanzi babiri bagomba kuzatsindira amasoko anga mu Rwanda niko byanditswe nako bimeze nkuko nababwiye neza ko abantu ba DJ anga baba boss wa studio bavuze ko namwe nuzi yezamuka ibyo bintu byarabaye ukwezi kwa mbere kuya nisaha tujye mu kwazi kwa kangahe turi kwa kangahe muhi turi mu kuzi kwinjira mu kwa munane harumanzo urugize ubona wazamuka ngagiye kuri top abone yarwa sengero yakoze imirya danje nkuko wagiye kubona kabona muhanzi arazamutse tujye kwinjira mu kwa 9 mu kwa 9 urabona abahanzi bose kuri barabivuze ko nta manzu igeze zanagera igihe kirashize ari umwakurenzo urange nta manzu urugize zamuka ibyo bintu nuko babivuze barabikoze koko amaradi ndirimbo za Petero genda bazikuramo uwo ngo niko cigaye ndi kuvuga urumva bazikuramo abantu bafite ama platform akomeye mu Rwanda urumva barabahubuza nyumva neza kabisa ubyumve neza ibindi kubwira ucukumbure neza ibyo mvuga sinjya mvuze induru baravuze ngo nta muhanzi uzigira atera imbere hanga mu Rwanda arenge abari ho hanga kwera ko amafaranga bashaka nabo barashaka dore ku muntu wa mbere umuhanzi wa mbere akoze indirimbo ga trading kare nka 5 yari giye kugera ni umuhanzi urumva w'umunyarwanda bita Kaya yakoze indirimbo bita Tona iyo ndirimbo imaze gusohoka bayizimirije hafi itaragera kisi fm mike incuri imwe yonyine bahita bayiturumbura muri sisiteme zabo
Coach Gera barishyuye ibintu bivuye manga mu Petersi garasi narwo umuntu akimwumva bitagorokira mwindi mirahanga akakanye umpetse w'ushobora gusanga batanamwibuka kandi ndibo yakoze muyizi neza my baby feza feza brema tanzubi sindi suize ndiri boss yo ndimo yari FM ni yari giye kuzamuka ba huruturamo kugira ngo itabagatunda nk'izindi zose za barapeti ba Afrika musubize inyuma nanone Coach Gaeli urabizi ko ari umuntu wagiye karobinga abantu benshi cyane ndaje nkwerekana amazina yabo ukuntu bari ameze nga kuri liste ugiye kumva urasanga byandi byose ufite igisobanuro neza kandi uzi ko abenshi bagiye bavuga ngo abo nagiye mvuga bagiye bavuga ngo narabeshyeye ngo ibyo navuze ntabwo ariko kuri kandi ukuri kwabagezeho baratitira icyo kirabarenga abandi batangiye kujya bamamagara ngo ujye ushyiramo impuhwe nta muwe nshyiramo njyewe mwe mwangire impuhwe mujya kunkegeta reba hano hejuru ikinyamakuru cyo bita MRN ahanga kuri Mirene urabizi neza ko none ufite none n'agakirigishwa nk'amakuru ngiye namaze kuvumbura urumva buretse nakondaza kambi mbyihoreye Mirene babara robinze mu nzu kwa ko tugera bayigiyeyo urumva Philipita nawe nuko abagiye mu kizuru cyabo fata ku mavuta nuko Rigane Rugaju Godfather Kasuku Dumba Decate bose ishobizi nyarwanda yose abarayifasha iragiye kumukorera akano rukaze abantu mwese mwaramenye ibyo bintu ndeka none mpite ngutse iki kintu umuhanzi warusigaye n'umwe wenyine n'umunyamakuru usigaye n'umwe wenyine urumva umunyamakuru usigaye yarafite ukuntu akora n'imiziki ikaba famous mu Rwanda nga ya Gopondate yego big energy aba big energy mujye mumbara mujye mwandika ngo ramba ramba ashaka avukire n'uma mwumva mvuze ibintu gikuri uyu ngo ubita ya Gopondate niyo umuntu warafite platform iri hejuru kurenza na bayemerene urumva byasabye kugira ngo umuhanzi wese azazamuka azazamukira mu kwaha ko ibintu bidashoboka ntibagiye n'undi muntu baramaze kurobinga jihadi urumva baramaze kumurobinga nande wundi namushutiye bagendanaga gateka Briano maze no kubatizwa ngaba barimo baragurukana mpaka cyamurenze yihakanye no wavuze ngo n'umukunzi we ibintu byose bakoranye ya mwihakanye wabonye ko bivuga ngo ntaga ngo n'umuntu ngo bazaranye gusa ngo muri sauna muri sauna yamwihakanye da nge mba natoje ntabwo mvuga inkuru z'amagambo mana y'ubugambo nge ni ukuri yabihakanye ahangaha niho dusanga ryaho urusa nkubwira ngo umuhanzi afite platform iri hejuru ahangaha ni ya Gopondate kubera ko muri big four nawe yari abagarimo mu ndirimbo zabaga zifite amamiliyoni mu gihugu nawe yagarimo ndabeshya mu ndirimbo zari zifite ukuntu zigaragaye abantu bashaka kugira ngo bamukwege none yakoraga n'ibintu bidatangaje ko byadanje agafata abahanzi bose barenze akabahuriza mu ndirimbo ye si uwaje mwarayibonye yaraje ati tize ndi ruzi uravuga ngaha yego urabyibuka icyo gihe none iki kintu cyose kiba rero business itangiye kuza mu Rwanda ahangaha the Ben nibwo yamaze kubona yuko izina rye rigiye kugenda rikendera gake gake ririnda riva mu kandi bose barinda bagenda ibyo bintu arabyanga urumva arabyanga ejo naje kubwira ngaha rero ngo nyuma yaho bamuvuza amagambo mabi bakamuvuga ibintu bitari byiza bakamuvuga ibirego byo kugiye iba amafaranga bakamuvuga ibirego byo kugiye ashwa na Coach Gaeli yaje kubona kuri ra soko ryo kugira ngo amutwikire urumva rikomeza kumushyira mu mitima y'abanyarwanda bari kugira ngo bacubye ubiteye Gopondate ave mu kibuga gusa birengagije yuko yago platform zose bateranya fata abantu bose ngo ubwire ba Coach Gaeli urumva boss uko bangana gutyo na tayikuni ranko mamashyi yawe banze kume biganiro byihorere byihorere ni wumva ibyo nguvuga niyo ndakubeshyera uzazanga ubiha ubihamye ubise uvuga ko ndi kukubeshyera ubivuge ibyo nabeshye bivuge uterana amagambo ntago mbizi wirizariza Rigane Rugaju mpaka akabona ko mwakijeho muri kimurenze ukamubwira ngo ndashaka kugira ngo nge twiyunge nawe akakubwira ati niki kintu nshaka mwese mukagenda mukicara mu kizuru hari ahantu 155 AM na kanyenyeri kavuze ubuhuha ejo ntabwo vuze ya Didiman ntabwo mwantundumbuye inyuma kamera mukakugira ngo nzanga nkese wari kuvuga iki mu kigano cya Didiman nyine nuko rero ndavuga yaje kwiregana avuga ubwambo tari bwiza yagize abantu ngarafuye ndi bugoza cyake kigano cyari cyawe nyine kuri cya Didiman nagomba kuza nka mwatsomora nka mugani birimo ravuga urimo urabeshya none se wajya kuvugirana mu kigadiro cyawe njyazaza azaze ngiye ntari erega ntabwo bamfite ngenza yamukubita ingingo naye hakana mitananga fact igaragara abantu batabyibona n'amaso yabo erega ntago mvuze induru ibintu byemba ndavuga n'amakuru mba natohoje
nyuma yamaze kubona yuko timu y'umuntu bitanga coach Gael imaze kugenda ibavayiro indimbo so bitirasohoka abanyamakuru bose twita ugasanga barimo restreaminga niyo ndimbo iragera ivuga cyane ahangaha byagaragaye ko The Ben indirimbo ye nisohoka atari buze kubona anacisha ibintu byiwe nano ndakubwira inkuru y'ikuntu urumva wo bitaye go pondate ari umuntu wari amaze kwiba ikorwa birenze mu Rwanda ahangaha afite na platform iri hejuru ariko abantu bari mubi bamuri bubi bamuri bubi bameze nabi bashaka kugira ngo aze kumwica nka gatungo k'Imana yego kintu cyabaye aho ngaho coach Gael ntago yarazi ko umuntu utayaga agiye kumubera ikibazo gikomeye cyane yumvaga ko ikibazo gifite no bita The Ben ari umuntu wari uze guhagarara isoko ry'umuziki hanga mu Rwanda birangira The Ben ahageze asanga The Ben n'umuntu ukurinze down unatuje birangira n'asanga The Ben afite n'abafana mukunda akora ko bakunda kugira ngo uzabizi neza ko The Ben ari umuntu wambe afite commentaires waragize uburukuru abantu bamukunda iyo muvuze nabi baraza bakanguruka baraguturumbura baza ari benshi cyane afite inkoma nyinshi cyane mu gihugu hanga cy'u Rwanda Bruce Melody abayipanze akazi induru ziravuze kira cyari gite wari umupango wa coach Gael kugira ngo urumva kwipanga kwa Bruce Melody kuri wa muniga bimukuru isoko ryo kugira ngo amwurireho kandi byaranabaye iyo cyo narukizi ntabwo nari ngiye nimaze kubanga The Ben amaze kora ko arimo agenda cyasi haba haje na sagayago yagabaguwemo nawe ariko yagaza nk'umuntu urenze bakora ko afite platform iri hejuru y'izindi z'abandi bose urumva kandi abize neza kubera yago susuko yago se YouTube yigeze kugaragaza urutonde rw'abantu bameze neza sanga yagara hejuru nawe yabose kurenze na basabe yagubura yaraburushaga birangira uwitwa yago pondati urumva big energy abantu mwese muzangaha abantu bari bafitanye ikibazo nawe bagikabirije mpaka bajyana no mu miryango barakabya cyane kwera akanyenyeri barimo barakandirwa urumva ubwo ndi kuvuga bita jihad urumva uyu nguyu bavuze ko afite nguruhara ngo yaho yambaye duraga n'uyu nguyu bita Briane urumva warufitanye ikibazo nawe bitewe na fondasiyo urumva aza yazaga aje gukora ikiganiro aje gukora fundraising aje kugira ngo bamucorere icyo gihe umuntu wamenye amafaranga kugira ngo ibyo bintu bikomeze be cyane bagiye no mu miryango we n'abakobwa bose agiye atereta ni amafaranga kandi kugira abakobwa n'abahungu bafite ibihara barimo baravuga aha ngaha kugira ngo bakunde baharabike yago cyane ajye down isoko risigarana abantu bari hejuru yego ejo bundi muribuka neza amagambo bitkirana neza bavuze mu kiganiro ndashaka kujya basobanura neza mutazi buri igihe bari kubona yego baravuze ati bacishe bararivuga kuri abizi neza ko nigeze gusohora inkuru anga nkubwira ukuntu umuntu bita bitkirana neza bagiye muri 155M babahamagaje Bruce Melody ashaka kugira ngo bakore indirimbo birangira bamuciye ibiceri aravuga ati amafaranga nawe twaba abantu nk'aba ngaba abahungu abatesha agaciro mpaka bitkirana yemeye gusohora amafaranga akishyura kugira ngo akore indirimbo hari ishyirwa muri studio yabo babatesha agaciro baturumburamo nibwo bitkira baracitswe bavuga ijambo rikomeye baravuga ngo barashaka kugira ngo isoko risigarane umuntu umwe ari wende Bruce Melody uri kumwe na coach Gael na timu yose y'abanyamakuru nahere kuri wemere nifata kuri bandi bose umunyamakuru atari kumwe na DC Cream ni nayo mpamvu utayikundi yakoze ikiganiro bahita bagiturumburaho n'amagambo yaravuze makomeye cyane ngo ibintu birimo ironda bwoko reka mpite nkuzana mu nyandiko yanjye ahangaha rero nkusobanura neza impamvu wabonye ibi video yabonye yabaye saga urumva uyu mukobwa nawe mukutemo kubwira neza ko uyu mukobwa ngiye naramwiboneye mukobwa w'icyo taga umukobwa w'icyo tagasha uwo ninde ni umukobwa ubuteye neza icyo taga ni umukobwa cyacana sha cyacana ndabizi nawe urakizi nakubonye uri kumwe nacyo muri ya video yo kwa ceceka ndakubwira amakuru ndakubwira amakuru ngerega mbafite amakuru ahantu hose ngiye narabwiye ngo ahantu hose muri showbiz uzaza nsangamo ariko ntabwo aruzi ko ari njyewe yego kavukire Nyamirambo cyangwa agafoto ngomba kukereka abantu hano bazakabone jada agomba kuyagaterekamo abantu benshi ntabwo bazi ko muri showbiz ahangaha ngiye nabagaterekamo agatereka muri video ku ruhande batukaye tukabona bakarebe kavukire ari njyewe ndimo ndatanga sha yo warunanutse we oya kera agenda ndo ndatanga n'ukuri kw'Imana support kuri mico nako ubwenge umuntu nyarwanda utanzemo support ihagije kugeza ubwo abantu agiye mvuga batangiye kujya bangita inyanga ngo ndi kubifatiza ngo bashaka kubarera amahite kandi sigeze mbarera hita ngiye nabwo ndatanga support nari sa afite studio yanjye go strengths fita amafaranga yanjye urumva mana ngiye ngeze kugira kugira ngo ngiye ntange gutekereza ko nashaka kugenda nice mu kamoto bira byo vuga nshaka kugenda nange nice nk'abandi baniga ugure akamoto barampurudura bantu hasi kugeza ubwo natangiye kwaka n'ibiganiro barabinyima abandi bari inshuti zanjye
Sinimu Jesus, thank you ngushimire cyane. Namuhire Johnson twicaye hanga no bana bamaye ikiganiro. Mbere abandi bose barakinyumye abantu. Kari warasebye. Uri gushobora kugira ngo rero okay windakaza nta kivuga ibintu bitari serious ndashaka kugira igitugo cy'igiganiro. Nuje kuko hari igihe nshobora gutumundaka nkavuga n'indimero ntateganyije. Yego. Amakuru ndafite ni menshi. Ngire byakiriya cyane ashaka amakuru. Uri umwana w'umukobwa. Buri uri umwana w'umukobwa kintu utamuziho ntagari umukene. Ntagari umwana uciriritse. Uwasisheje Emerine niyo mazina ya nyayo. Afite na podcast akoramo urumva bita popcorn. Niho hano wagiye kubona ukabona uwo bita umuniga wakoreye mani watsindiye n'ibiraka byanoze kigihe ari njyewe na njuga uyu muniga wakoze publicize za MTN amwita ndarya wakoze publicize za MTN w'umuhanzi mani uzi ukuri Shan Breeze yari njyewe Shan Breeze urumva na Mico urumva na njuga nande wundira abandi bakobwa nawe ndi kubika neza n'uyu mukobwa yari arimo rero kiragiye uyu mukobwa afite n'imodoka aritwara abantu utanazi ibyo mutari avuga ngo ari gushaka kujya kurya ifoto nk'iki n'iki uyu mukobwa ashaka kugira amenyekane ku rwego utakumva mfite babwira ikintu mutari mwasobanukirwa neza reka subize inyuma ho gatonya nkwereka akantu singubwiye uyu mukobwa uyu nguyu wita Emerine mutarasobanukirwa neza muri ukuntu sisiteme y'u Rwanda ahangaha iteye nabi showbiz mu Rwanda aho riri hasi abantu kugira ngo batere imbere bakore amapranka n'ibintu kugira ngo akunde bakore ibintu bya danje ejo ndabonye Kalifani Kalifani yapanze n'umupeti bita Kazuka boss uyu nguyu nakubwiye ko njye nta b'inshuti yiwe kandi ari nk'omo make bita Kasuku aka kanya makora kwa Jesus Kiza uyu bintu nabizi ntago bizi indi uri gukorayo Kazuka boss wo kuri Instagram uyu ngo naje kukubwira ukuntu nawe batangira gutanga amakontara kugira ngo bayifitinge abantu kugira ngo ajye kubacumita ese Kazungu ka boss ni uwuhe muri iriya video muri iriya video ni uwuhe asigaye ari umunyamakuru Kazungu ka boss asigaye akora na Jessica kandi numva ngo imusanze ngo yubatse amazu ngo iki ngo ni umukire ngo acuruzaga miti ako mana bagere kubabwira amagambo bazaba babwira ngo uhita imana urivedere n'uyu nguyu mubihakare ubukene burabakegese kati wowe uri gusabiriza amafaranga kandi uri umu diaspora nawe ngiye ufata abana b'abanyarwanda ukaboshya ngo umuze ngo tube ubustari mwagera mwagerayo ubustari mwamara kubona ubwo ikimwe ahubwo ati nushaka kugiye gukora nanone ubustari bwa kabiri urunama yego ibyo bintu Muhire Johnson iyo naje mbivuga abantu bavuga ngo ndushaka hit ku bantu kandi ntabwo ndushaka hit ku bantu ibyo navuga ko ari ukuri aka kanya koko yagusohora ejo bundi rero naje hanga mvuga ukuntu The Ben nyuma yamaze kubona ko zirasaka zose zimuzanye yazimubaho ziri gutumiza aragere zamuka uwitwaye kamera nk'ujya hasi urumva kubera ko yago nyuma yaho abakobwa babiri unako umukobwa n'umuhungu bohereje kugira ngo bajye gucubya yago kandi ariko Kigali amafaranga uri kohereza kuko urabizi neza ko amafaranga urumva yatangwa kuri barantu kugira ngo ajye kuzana amagambo yari kugira ngo ajye gukora amaspace yose gudeka yugo defada bamuha amafaranga kugira ngo yago amucubye space zigakorwa umusubirizo buri munsi wirukanka ni mukayimara ubwoba rero big energy yasabwira big energy ati enough is enough The Ben nawe tandika ngo enough is enough urabyi ko ibyo bintu byose urabizi babasubiranye inyuma barabagurukana mpaka kugeza naho bita Brianne byamurenze aravuga ngo ibiri sinabishobora avamo yikuramo hakiri kare kugeza naho yavuze ngo n'umukungu bazanye atangira kumwihakara kandi ari umuntu we urumva abantu bandi bose bari mu iyo saga y'ibyo bintu bagiva ku ruhande bigira ku nyine bariyomora hasigayemo jihad yonyine ushaka kugira ngo yigaragaze galo akon ujye ujye ibyo bintu disgusting kuko aba big energy baje barakaye yagwese agenda ajya mu bahanzi urumva atangiye kugaragaza ibintu byabo azana abantu bagiye batera amada ajya ntabana adafite amakuru azazana arangabereka abantu bamaze kubyumva bumva ko abafite kuko na soyo mu gatenga DJ Brianne buriya y'ibintu bavuga ngo bashinjiraga by'ibitabi hari ahantu ngiye mfite amakuru ngiye niturumbure abantu ngiye menya amakuru yuko mu gatenga buriya umuntu Brianne naho yahatuye kandi amakuru yahanakuruye nuko harimo n'utuntu twa turimo utu tuntu twa turimo ibyo bintu rero bigezeho ngaho ngenzi ko nange babinjije uzi ko babinjije ngo ngo bitabi byarakwishe barabinjije imyaka myinshi kugira ngo bagaragaze ko mfite depression ngo depression y'amafaranga yandenze nibyo yarandenze uzabinjije ngiye gusa nzajya mbarekura imiriro mwaranyiteje yego bajya mu isibo
bakora ibiganiro amaradiyo bajya gukora ibiganiro byo kuvuga yago yago none abasubira inyuma avuze induru abwira ati murasubiraye yago sari ko subiza imbasa bameze neza sari ko pushing basubiza neza urako bose bacecetse za spaces zahagaze zavugaga n'abantu zahagaze urumva zavugaga yago nabi zahagaze amakuru tamenya namwe nuko uwitwe The Ben nkuko nakubwiye yamaze kuvumbura yuko zirasaga amukora muvuga nabi ziri gutuma twika Bruce Melody akajya hejuru nawe yize kuzikora urumva yego ejo bundi si ikosa ijya gusohoka bari kuvuga ngirimiraza gusohoka suna ute ikintu cyabayemo The Ben yakoresheje amanyanga ye menshi cyane ntagara umutagatifu mbikubwire ntagabatijwe nk'abandi bose ukavuga ngo ko kora aragamba yarimo avuga muri interview ngo kige gutinya imana wowe utinya imana The Ben turetse kubeshya ibintu wakoresheje element yarakwiye ko yajya muri asaga ko Kevin kada amafaranga yaramaze kuyakira mu gaciringa avuga ati suyoreza paka banze hashye harahiye abanyamakuru bose baranditse nko mama kizose zo muri Antifa VM zirahurutse ziranditse hitwumva mu muntu bitafatase yari ari nyuma bitewe nuko ikintu cyari cyarabayemo ingagi nkuru y'igihugu urumva namubonye ariko ageze umukobwa na Ben ndaje nkubwira impamvu bira bintu impamvu yari imaze kubitera nuko fatase amwise nka yangabo urumva yatakaho rukomeye ije kugwisha hasi ije gukubita hasi ejo bundi bari muri 15 VM numva amakuru ku bantu bari muri team yabo avuga yuko urumva uwitwe The Ben bamaze kumurangiza kumbe nawe arimo arakora indirimbo kiragihe yarimo arababara siko sibirabaye mu yimbuji mamaze gutanga amafaranga team ya The Ben yose mu yimbuji na Kevin Kade umaze kora aka kanya bari kuri level ishimisha bari kuvuga cyane mitangaza makuru bugenewe muri nyamakuru byose niho biri bari kuvuga kwa abantu kije no muri kumva mama na se na here handi nyuma simba mvuze indirimbo ndo ndavuga kuri noneho yasaga imaze kuba ikintu cyose kiba ni kimwe bahise bajya gukora urumva The Ben yitse ku ijambo aravuga ngo siko se ntago twiye tugira discussion wumva ko atigeze bivugaho urumva ntago twiye tugira discussion ntago bigeze babiganira iby'iyi ndimbo siko se ubwo twaganiriye ku mubano wacu urumva icyo kintu coach Gahere bamaze kumutsinda iki mutwe byarangiye ati Jimmy we ati twari dusanzwe tugize utezwe tumaze nk'iminsi atatu tuganira cyane urumva ati dukorana bya hafi yego kuko umupango wabo wari umeze nk'aho urimo uragenda uzamuka bahirika 155 yemo yijya ku ruhande kugira ngo izina ryabo ritumbuke rya hari iguriye none bamaze kubona yuko izina rya yago bashatse kurwanya afite platform iri hejuru big energy aho ugiye hose urirasanga abaje bamwirukanka bose bamaze gusubira inyuma bamaze kubona ko bidakunda yego uhita usanga noneho uwo bita The Ben nawe yinjiye mu kibita ngo scandal style iki kintu wari ukizi aka kanya nibwo uri mukobwa ukeneye hit ku rwego rungana kuri wowe ngubu bita ngo isheje Emeline Uwase urumva yagiye mu ndirimbo z'abahanzi afite na podcast akora yitwa Popcorn byarangiye apanze kugira ngo nawe bakorera elabore imeze kuri akuntu nibwo nagiye kumva numva umuntu aravuze ngo ni gute yamenye ko imubangamiye ko kera string urumva indubangamiwe na string vura mukobwa Emeline kugira ngo The Ben ajye kwikura kuri akuntu ese ubundi ubwo abizi neza ko yarayambaye ndakubwira ngo nibwo neza mvumura ijambo uwo bita ex dira suzame ijambo yavuze rishyiremo hanga utusohora ibintu akubwira nga rishyiremo cyangwa byishyiriremo bishyiremo rya ex dira yavuze reka nze abanyarwanda mwumve neza ukuntu njye maratoje kandi amakuru mano ndavuga ari amakuru afite fact mutasubiza n'inyuma ibintu byanyu tuba tubize kanze ndebe bakozi bane mushaka mu turumbure muri systeme zayo mu bamaremo kuko amakuru tugomba kuba cyegetamo mpaka bibaye ex dira yavuze ngo iki kanze ndebe gatoya yavuze ngo si ubwa mbere umva kanangire gatoya mwumve abantu mwese mwumve neza ariko iyo mica abantu bamuzi bayimuzi bamuzi si ubwa mbere ikozeho kandi bayimuziho iyo mico bayizi kuri nde kuri The Ben yongera ubyumve neza ko wakoranye na The Ben cyane iyi mico The Ben uyu muzi Ben akunda abakobwa ariko iyo mica abantu bamuzi bayimuzi ko yakora kuri string si ubwa mbere ayikozeho si ubwa mbere ayikozeho kandi iyo mico bayimuziho abanyarwanda mwese muri aha ngaha ndashaka kujya musobanukirwe neza kuko ngo ex dira
numuntu wabaye inshuti ya hafi kandi umukobwa ntagara umukobwa uje muri showbiz akakanya mu gitondo nakubwiye ko no muri video twari turi kumwe ngewe urumva usobanukirwe neza mu muregereza makuru mu mutaza abantu mwe mushaka kugira mu gye kuzana amagambo mwagiye kumva amagambo ahandi giye gutambahereza igisubizo cy'ibi bintu muri kwibaza the pen ari muri prank kandi prank arimo akora yakoresha umukobwa nawe ukeneye kujya gihiti urumva ukuntu basanzwe bazanze sinshaka kujya mu bantu wabo kuko nyiri ubwite babaye na DBN yabyisobanuriye si ubwa mbere ayikozeho ubwo muryango nushaka kuturumbuka ndabivuze yababa we shano kuri kimana bari baberanye na Pamela ariko Pamela nawe nigeze kumubona kuri niba ari kuri Instagram iki ahubwo amakuru ntaramenya neza nuko Pamela iyo bintu naba birimo kuko aba yabiza gaceceka cyaba ari ikibazo yese ubwo babaye babipanze cyangwa se babiteguye urumva byamutwara iki we Nanjye ntaho nshaka kugira ngo umenye ninsanga Pamela itagishyira umutwara urumva ndahita menya yuko iyo nono ijana ku ijana amakuru muri timu bampaye arayanyaye ijana ku ijana kuko naje mvuga ibintu hanga by'ukuntu the Ben ejo bundi ashaka kugira ngo nawe yinjiye mu isi ya planka ashaka kugira ngo apfumo nawe ajye akora ibitendo nka birabira bintu urumva ko yakora birabira bintu dore umutego umutego mutindo umuntu waje gufata waje gufata umunyamakuru wari bari hakanye yuko adafite kontra munani 5VM urumva aravugishwa mpaka avuga n'amagambo atari necessary hito ya prenga abantu bayumve neza uyu munyamakuru urumva bagiye kurega ntabwo bize neza no project cyo kumurega ejo bundi no project yagiye kumurega bavuga ukuntu bashaka kugira ngo bagushe studio yari imiratera imbere hanga mu Rwanda azame n'umuhanzi element aka kanya amaze kugwa bamaze kwishyira hasi byararangiye hari umuhanzi ukivamo hari ukibuka nawe hari ukibuka amakuru nzazanye abahera igihanga ibyo nimaze kuba ngaha batangiye kugera bugarunono n'undi munono asanga barenze ubwenge ndashaka kugushyiramo iyo video fata ku mavuta amagambo yavuze mutego mushi ikariso zikure stringo umukobwa arumwe ati imbere ya kamera urantera finga we the ben na warakomeje ati data we ati mana we aba feministe muri hehe anyushije wa mwanzo arimbye akabafana tubatera madaba arumirwa ati humura Pamela nawe uhari no mucyumba waza sheri data we mbega ikimwa bega the ben imbere ya kamera ntaso ni data oye nura neza video y'umukobwa mu maso ntabwo bafite aho ibintu bya mahu ya nyine meze nkaho nyine tu ari kugira ngo birangire zikure stringo umukobwa arumwe ati imbere ya kamera ntera finga we Ben na warakomeje ati data we ati mana we aba feministe muri hehe anyushije wa mwanzo arimbye akabafana tubatera madaba arumwe ati humura Pamela nawe uhari no mucyumba waza sheri data we mbega the ben imbere ya kamera nuko utakuma butarore iki cyarungwe n'iki n'ukuntu none se yandari nyine analyse zikomeze nk'umwicanye ariko already kintu ashaka kubwira ni kimwe nuko amakuru ngena amaze gutohoza kandi nuje kumva neza amagambo bavuze ahangaha XD atangaje yavuze ko atari ubwa mbere umukobwa na The Ben bahuye oya avuze ngo ntabwo bwa ari ubwa mbere The Ben yabagize ute yabakoze ku string ariko ntabwo yavuze ngo ntabwo ari bwo bwa mbere bahuye onese ikintu yavuze wacyumvishe nyine yavuze ngo ashaka kuba atari bwo bwa mbere ntabwo ari bwo The Ben akoze kuri string bivuga ngo urakoze cyane umugore we ndayambara ntabwo bivuze niho bivuze nonese si byo mana ukuri kwivana n'unkoresha amakosa mu ngiye kiganunye uvuye ese si umwambaro uri nashatse urya ibyo bintu bya ku ruhande nabivuga none utangiye kubizanamo ese si byo wimuzanamo nta n'umwambaro wimuzanamo ntaga birimo ese si uringi si umwambaro w'abakobwa w'imbere yabaho eh abanyarwanda mu birebe neza ndakegeswe oya nibyo ariko ariko uvuga ikibazo ubwo ushobora kuba ubwo umuntu yakwibaza ngo ese koko yari ayambaye amakuru nshaka guhereza n'aya ngaya ubitwa fata ku mavuta nyuma amaze kubona inkuru yuko urumva mu minsi ishize nababwiye inkuru ukuntu ufata ku mavuta wabona 155 y'amatameranye neza kubera ko na Mika wamuhaye imodoka ubu imanza zimeze nabi arashaka uburyo bacakije ubugeni bamugora mu kibuga hari ahantu kubera ko 155M nta kontara agira urumva ko kigera agiye gukoresha buriya agukanda akanyenyeri ariko nta kontara aguha ntabwo ubura umukozi wemewe urumva kugira ngo azabone ko kwihakana n'ibiba bibi bimaze gukara mubwire ukuntu uyu muntu ko kigera aho ari we muntu mana showbiz nyarwanda imaze kuwangirika bitewe n'uyu muntu amafaranga arimo arakandira abanyamakuru ahandira buri wese kugira ngo abantu tuvuga tuzibe hashize iminsi fata ku mavuta muri 55M watamenye neza urumva bitewe n'uko batangiye kuzana undi muntu umusimbura urumva ubwo ngubwo uramuzi urugaju nyine urabizi neza ko analize nawe zirarenze hariya muri Kigali Universe
fataga amavuta batangiye kuyamushyira ku ruhande mu kwipanga akazi yacitswe avuga n'amagambo atari ngombwa abantu batangiye kwibaza ikinyamakuru akora ni kihe ndabivuze komeza kuko abantu benshi bazi yuko uburyo umuntu ahabwamo urupapuro umwemerera kuba umunyamakuru navuga kadi ya RMC hari n'igihe utari umunyamakuru wemewe ukaba ufite ibita ngo TN urayizize hari umunyamakuru utemewe kuko nese ntabwo ibyo bintu ifite kadi ya RMC yego hari n'abandi bakora nk'aba influencer bafite ikigo bakora kindi bakita ngo ukira kigo niba utakize imitege kubwira ngaho kimbwire nyumve ndushaka kuba narimo ahubwo gusobanukirwa nze mbanze bikwerekanga erega ngiye mfite amakuru natoje nanagiye kubaza n'abantu ngiye barabimbwira eh yose iki kigo bakita ngo iki TNT iki kigo nakizi TNT cy'abanyamakuru babigize umwuga ariko badafite amakarita ya RMC TNT cyo nibyo nshaka kubanza kureba ugende utoze ngiye mba natoje nanjye abanyarwanda ntuzavuge ngo mba nababeshye Muhire niyo mpamvu ubitwa Sengabo Jean Bosco urumva ibi byose bitewe no kugira ngo urumva yipanga akazi coach Gary yongera mubona nkuko byari bisanzwe kubera ko Bruce Melody niwe muntu wateye ngo tumye coach Gary avuga ati umuntu twakandiye turabona akazi ke yakoraga kudusebya kararangiye reka tumuturumbure kuko na disikire murabizi neza ko yibera muri hane muntu kigara tugikatinga nyivuyemo nese TNT buriya sinuza iki See the new times ariko n'abanyamakuru hanga mu Rwanda bavuga ngo habwa ngi amakarita ya NMC urumva hari news ari Rwanda Media Commission urakoze yariyo RMC yego ino ni TNT nyine ni the new times urakoze cyane rero the new times si gitangaza mukuru cyandika ariko ntago afite amakarita ya NMC arahantu hehe ngiye cyo cyuruko amakarita muntu abimbwiye neza the new times se ntago afite amakarita abanyamakuru kuna makarita yabo ngo bafite amakarita ngo yaba influence breaking news and analysis from Rwanda and East Africa on the business politics and sports lifestyle and more urumva muhire binakubwiye wabyumvishe nakubwiye ngo uyu ngu ikinyamakuru marakorera ni siboneye mpamvu batana mwirukana icyo cyo nashaka kubwira kubera ko ibintu yavuze byagaje ko atari umunyamwuga birabino wabikora yabisa nko kogeza umupira ariko ntago ari kogeza umupira mpaka akagera nasi seravuga ngari kumutera nta wogeza umupira avuga birana ngari kumutera fi zikugiye kumera nka Kelsey navuze ngo mu mupira ntago ari ngo busa ngo ntaga ngo hari yavuze ngo ikira yavuze ngo football ngo ntago nkana gukora sex ngo bikora ngo wihishe ngo bikora iyo ntago abyumvije ibintu ntago abyumvije no vuga ikindi je nge tsigaye ninda n'amagambo atuma mvuga amagambo y'ibishego mu kiganiro cyanjye yego niyo mpamvu nkubwira ngo uyu munyamakuru mpamvu atarimo arirukanwa mu kiganiro arimo arakoramo urumva aka kanya nuko ikiganiro arimo arakoramo nacyo ni inyigaruka y'imirire yacyo ubukene burabakegese bumeze nabi urimo uravuze abanyamakuru barimo barakora ubukene bafite ntabwo bugira uko bungana ngo ndabivuze ni ingaruka ku bijyanye na kamera no ku byagenze muri abigari bananze guca ku ruhande kugira ngo agaragaze Filipita ku wundi kuntu mfite amakuru kuri Filipita no yandi atandukanye n'ayuze kandi nayisibo niyo mpamvu rero irade arimo akora isibo hari ibintu yavuze ntago ari ry'ubunyamwuga nk'uko bivuga hariya kandi n'abanyamakuru benshi bagenda banenga yuko twebwe ubwacu batwite ngo ntago turi abantu bari serious kandi nabo ubwabo ntago bari serious kubera ko bashaka amaramuko ubukene burabakegese ikiganiro cyanjye kirangira ngaho fata ku mavuta banze kumwirukana nanze kubivuga